Ageza ku myaka 18 ntago nzi neza icyo amategeko yakivugagaho. Icyo nzi cyo nuko hari n'abantu bafataga n'abana y'imyaka 14 bakanabashingira nkanswe ibyo ngibyo noneho byo kugusambanya. Urumva ahubwo wasoka kuvuga ngo nta muntu wambonye. Mbese ni kwa kundi wikubita hasi inguti azajya hejuru kavuga uti se nta muntu wambonye. Ngahibaza ngo imiterere y'umugore ntago abantu benshi bari bayiziho cyane. Bayiboneraga kure gusa akamenya ngo arashinguye ni muremure afite mu nda hatoya cyakora mu nda zero ho barahamenyaga. Ariko kujya kumenya yuko umuntu agira ikibuno kitaratse, agira maguru y'imitari, agira ntago abantu benshi babimenyaga. Aho abantu batangiriye kwambarira mini rero binakubitirana yuko nyine hari abantu bitwa bacyabakobwa babahungu gasanga rigendera nk'abakobwa hari n'utwo njya ndeba nkabona ndatwikundiye rwose. Waratubonye urumva hari n'abandi usanga ari umukobwa ariko afite ibigango hagarara ukabona arashima no kubwanwa budahari cyangwa rimwe na rimwe bukanaza. Rero ntago ari uko ibyo bidahari muri gene muri ADN z'abantu muri donc mu muco cyangwa se mu mikorerwe yabo. Nongeye kwashimira abakunzi ba Ukwezi TV mbashimira yuko mukunda mukurikira kandi mukaduha inama n'ibitekerezo bituma turushaho kuba amakuru n'ibiganiro birushaho kugenda bibanyura. Uyu munsi tugiye kuganira n'umuntu dusanzwe tuganira ni Mugwiza dukunda kuganira ku ngingo zitandukanye akenshi twibanda ku bintu navuga ngo biri social cyangwa se byibanda ku buzima n'imibereho by'abantu bya buri munsi kugira ngo twubake umuryango nyarwanda twungurane ibitekerezo. Ari nayo mpamvu namwe ngira ngo mujye mutanga ibitekerezo haba kuri channel ya Ukwezi TV ndetse no kuri channel ya Mugwiza Jerry naho ibiganiro byinshi dutambutsa naho bitambuka. Ndagira ngo umunsi tuganire ku ngingo navuga ngo itureba twese nk'abanyarwanda, ireba igihugu, ireba societe. Nabonye ejo bundi bapostinze ku mbuga nkoranyambaga zawe uvuga ibijyanye n'abana b'abakobwa bagiye gusubira ku ishuri. Bamwe bavuga bati nukupima niba badatwite yari cartoon ariko nabwo akenshi ijyanye n'industry ihari. Nubwo ati corona bakobwa benshi abanyeshuri bagiye gusubira ku ishuri batwite nabo utariko ntabwo nibagiwe kuko nabazikuyemo. Ngira ngo inyigo tugiye kuvuga. Urakoze cyane Theo, uraho neza namwe muraho neza. Tubasuhuze mwese tubabwira ngo mukore subscribe kuri izi channel zombi yango dukomeze tuzamuke birumvikana. Mbere yuko mvuga kuri ya cartoon reka manze nshimira umuntu wayikoze. Ndakwemera cyane bamwita Clement Umuhoza. Nanjye nishimiye cyane. Nje sindanamubona ariko kabisa ankorera ibintu byiza. Donc akorera umuryango nyarwanda ibintu byiza. Update agahita yishushanya agatereka hari karakantu nakantu keza ni art nyine. Nta muntu utabikunda rero nk'igihangano nyine. Kiriya kibazo kirimo ibindi bibazo nka 300. Urumva kirimo kwibaza ngo uwayimuteye we aragenerwa iki. Niba uvuze ngo uramupima wenda hazemo no kuvuga ngo uraza kumubuza kuba yasubira mu ishuri kuko cyangwa se sinzi wenda kumupima byaterwa n'ikigamijwe. Kuko ubundi ntabwo byemewe kwirukana umunyeshuri ngo nuko atwite. Mu gihe cyacu nyine iyo byakugendekeraga gutyo nta nuwa kwirukanaga waribwirizaga. Amashuri yari abana ntago yari y'abagore. Uramutse rero umupimye ugamije kugira ngo uze kumubuza kwinjira mu ishuri yaba ari stigmatisation. Wabwa ari uburyo bwo kwibwivangura ukamuvangura na musaza we kandi wenda musaza wari nawe wayimuteye we agakomeza kwiga kandi undi akaba ari we ugerwaho n'ingaruka zo kuba icyo cyaha cyarakozwe. Iryo kosa ryarakozwe bani cyaha kuko buriya rege y'ibintu tubyisi ibyaha cyane ni nabwo usanga binatuma abantu benshi babihunga. Niba navuga kubihunga benshi bamera nkaho biyemeje kutazabikora hanyuma kwa kwemeza kutazabikora kukazavamo kutabasha kwifata kwavamo kutabasha kwifata kandi bariyemeje kutazabikora bikazavamo kubikora nta kwikingira. Ibyakabaye byiza rero
abantu bamenye ko bihari bakamenya uko babana nabyo kuruta kumera nk'ababihungishwa cyangwa se nk'ababihunga nabo ubwabo. Rero ushobora kumupima ugamije kugira ngo hagati yawe n'umubyeyi habemo icyo kintu cyo niba nabyita kwiyeza, buri wese ku ruhande rwe abe umwere. Kuko ariko nta nubwo nzi niba njyewe si umwana wanjye atwaye inda, sibyo njya kubwira ishuri ngo kuki mwarangaranye umwana wanjye ngo agatwara inda kandi hari n'abandi batazitwaye. Nono umukobwa wanjye yigaga Sainte Bernadette, arahiga nyine. Nese ubu najya kubwira nabwira Sainte Bernadette ngo mwebwe ng'umwana wanjye ngo byagenze gutya. No, ntabwo Sainte Bernadette ari yamuhise yamutegetse cyangwa se yamurekuye ngo ajye kugira uko nguko cyangwa se bigira ukuntu bimugendekera, sibyo? Kimwe nk'uko nanjye ubwanjye iyo ndi kumwe nawe mu rugo ntabwo Sainte Bernadette yaza kumbaza ngo umwana wawe ngo kuki byagenze uko nguko. No, iyo byabaye nyine biba byabaye, nta n'impamvu yo kugira ngo twitane ba mwana, sibyo? Ngo haze kubaho n'impamvu yo kuvuga ngo rero ahubwo se ni bande bajya bavuga ngo amashuri yareze nabi abana batwara inda? Ni bande se ubwo bajya bavuga ngo ababyeyi bareze nabi abana batwara inda? Ni icyorezo nyine cyaje, cyangwa se ni sinzi nakita icyorezo. Hari nuko amakuru asigaye yihuta. None se guhera muri za 80 za 90 ntibyabaga? Yego wenda bishaka kuba biri ku rwego runaka bitewe n'uburyo amakuru asigaye amenyekanaho, cyangwa bikaba biri ku rwego runaka bitewe n'ukuntu twanabaye benshi. Ariko ntago njye mbona nk'ari ikintu sinzi. Bon, imyitwarire y'urubyiruko ni y'igihe cyabo nyine, igihe ukuntu kimeze, sibyo? Ni ukuvuga ngo uriyo urebye witegereje uburyo dusigaye turera, uburyo abana basigaye bisanzura, uburyo abana basigaye bahabwa rugari iva muri libertinage, byaratangiye ari uburenganzira bw'abana, hanyuma hakazaho n'ababyeyi natwe tudashobotse. Ko hano mvuga impande zose, n'ababyeyi natwe bamwe muri twe ntabwo dushobotse, sibyo? Umwana akagenda akangirika. Icyo gihe rero ntabwo mbona ko kujya gupima umwana ngo ujye kureba ko atwite, ntabwo mbona ko ari wo muti. None se nupima uwo utwite urapima n'uwayikuyemo? Nupima uwo utwite se urapima n'uwundi noneho wabikoze akoresheje agakingirizo? Kuko hari uwirinze we sinzi. Ni ukuvuga ngo gupima nyine wenda byabaho ariko ntibibeho. Nakubwiye ngo byaterwa n'ikigamijwe. Bibaye bigamije kumwirukana, kumubuza gusubira muri iryo shuri, cyaba ari ikibazo. Ariko bibaye ari ukugira ngo tumenye ngo ese aratwite noneho tumutware gute, aratwite tumwiteho gute nyine nk'umubyeyi utwite, kuko icyo gihe ni umwana ameme tankaba umubyeyi. Aratwite tumenye niba tugomba kutamugumisha muri interna, kugira ngo kuko muri interna ntago nzi niba ubuzima baba hari ubuzima bwiza, wenda ukaba wajya inama n'ababyeyi bakamushakira ishuri yiga ataha akajya abona uko aruhuka saa sita. Nibyo nyine. Ngo akaje gahimwa n'akakazanye. Ariko reka dusubire kera, umubyeyi mukuru, dusubire kera ukiri umukobwa, dukompare icyo gihe kubyo. Ngese nigeze mba umukobwa, ariko urashinyagura. Ntago nigeze mba umukobwa. Byagenze gute? Bya bindi ngo abantu bagira igihe cyo kwisiga icyo gihe bisigaga udufond de teint. Ariko icyo gihe niko batwitaga udupudere tw'umutuku. Abakene bakisiga twa claire, abandi bakisiga twa exophene. Habagaho amavuta yitwa Dax pomade mu mutwe, hakabaho za claire tube zicyaduka. None se tuba gutabaye umukobwa se? Umva ndakuyamye, mbabarije. Abakurikirana imbuga mugende mushake nibe yitwa Ireme harya. Irebe murebe n'ingara hose ntagiye ntabivuga. Ntago nigeze mba umukobwa sha. Oya abakurikiye kwese baradusubiramo tubimenye. Oya ntago nigeze mba umukobwa njyewe. Byagenze gute? Nyine ngiye kuri 16 byahise bigende ko nguko wumva turimo kuvuga. None se urajya ngo nkubwire ngo iki? 16 17 gutyo. Wabyo ufite 16? Natwise mfite 16, mbyara mfite 17. Ugereranyije no ko byari bimeze icyo gihe n'ubu ngubu nk'uko tuvuze uravuga uti kera wahitaga ubuzwa n'ishuri. Byari bibi cyane nyine. None se byari byiza?
bon wenda kuwufite ababyeyi ntago nzi uko byagendaga bagufataga bakaba bakohereza nk'inyamagabe ukazagenda ukabyarirayo umwana bakazamukavaringira iyo ngiyo wumva ukuntu byari bimeze noneho wazamara kubyara umwana wenda bagahita bamugukuraho ubwo ntunamwonse bakazakuzana bati yararwaye ajya mu bitaro yagiye kwivuza mu binyarwanda abo nabo bakire ntabwo babyaraga ngo tubimenye twe kandi n'uyu munsi habyara abana b'abakene abakire iwabo barabashugurikira bakabashakira imiti bakazikuramo cyangwa se bakanabegera ukuntu ntago ni ukuvuga ngo uramutse ugiye kujya gupima batwaye inda hari igihe wasanga urimo guhohotera babandi batabonye ababarwanaho ngo babakurikirane barege n'uwayimuteye bagaragaze no mu mategeko y'uko yanafashwe ku ngufu sibyo kubera ko nta na radiyo wenda we iwabo bagira ntiyanamenye yuko icyo cyaha gihanirwa ngo amenye ukuntu yakurikirana uwakimukoreye noneho uraje kubera ko ageze ku ishuri akaba akageranye yari amezi 2 utinda gupimye none wowe ntabwo wemerewe ishuri waba umuhohoteye icyo gihe cyacu rero byari bibi cyane byari bibi waburaga imihango ntunasubire ku ishuri ntawe aribwirizaga ntabwo wasubiraga ku ishuri hanyuma nari nk'ubwenga babakire se hari nubwo bafataga umwana yamara kuvuka bakamujyana nko mu kigo cy'imfubyi bamwita ngo nyina yavutse ahita apfa urumva nabyo ni ibindi bikomere ariko at least biraruta kuba watakaza ishuri ryawe nkanjye nari natsindiye kwiga ishuri ryiza cyane muri kino gihugu simbizi nibirebire nibyo nyine icyo gihe amategeko yari ariho niba wenda ameze nk'ayariho ubu ngubu igihe rwa ko wafashwe ku ngufu amategeko yari ariho se ndayazi ntayo nzi ntago nzi niba icyo gihe ahubwo amategeko yari ariho icyo gihe nkurikije ukuntu nge mbizi iyo wafatwaga ku ngufu byabaye ngombwa ko nyuma ya jenoside haba sensibilisation batubwira ko burya bari ugufatwa ku ngufu ntabwo twari tubizi ni ukuvuga ngo umuntu yagushukashutse akakujyana mu nzu ye ahubwo niwe wagura umunyacyaha wagezeyo ute wajyagahe kandi ntibarebe ngo ufite 14 ntibarebe ngo ufite 15 urumva wajyagahe ntabwo icyo kintu cyo kuvuga ngo wahohoteye umwana umusambanyije utarageza ku myaka 18 ntago nzi neza icyo amategeko yakivugagaho icyo nzi cyo nuko hari n'abantu bafataga n'abana b'imyaka 14 bakanabashingira nkanswe ibyo ngibyo noneho byo kugusambanya urumva ahubwo wasohoka kuvuga ngo nta muntu wambonye mbese ni kwa kundi wikubita hasi inguti yazajya hejuru ukavuga uti se nta muntu wambonye ngahibaza kandi waguye ariko ntushaka ko hagira n'umuntu umenya yuko wakomeretse wenda ngakurwaneho ahubwo ukasigara uvuga ngo nta muntu wabonye icyo nambariyeho nuko byakugendekeraga nukuvuga ngo abagabo basambanyaga abagore ku gahato noneho ibeshya se wenda tuvuge bimenyekanye ko byakubayeho ko baguciye hari ibyo bitaga ngo nukurya ivandu urabona abagore n'abakobwa nyuma ya saa 12 ntabwo wabaga wemerewe kuba ukiri hanze keretse nda muri itsinda cyangwa se akaba ari agace keza karimo umutekano ariko haba ari ahantu abantu bashaka kugucunga bakaba bakujyaho bakagusimburanwaho babyitaga ngo bakuriye ivandu uho kugira ngo bakurikirane bavuga bati abo bantu basambanyije umugore bari hehe ishu ya mbere yabaga kuvuga ngo ntabwo yari isugi ukagira ngo umuntu wese utari isugi wemerewe kumujyaho icyo ni icyambere icya kabiri wavaga ujya ayo masaha navubanga byambaye wari abantu bakibifite mu mutwe uzi ko umuntu yaranteza nyambura telefone hano hirya mu myembe anyambura telefone ndanamufata tugeze ku murenge umukuru w'abadasoro hari icyo gihe arambwira ngo ngundi se ngo wajyaga saa 5 z'ijoro just imagine nasohotse kuri radio urumva sinza ko nibutse yuko ntaguze kumwe utinda kuri radio uvuga ngo donc ari byo ugomba gutegura byeje mu gitondo cyangwa se uvuga utireka mbitegure ejo nziruhukire ninda kuri radio gato ntashye sinzi ibyo nibutse ko ntabonye ndavuga ntumye mu myembe baracyacingwe reka njye kubizana nyivayo nkizamuka gutya umuhungu arankurikira banshikuje telefone amfishikuje agashakoshi n'ibyangombwa barambwiye ngo wajyagahe ndambwira none se najyagahe akazi nkorura kazi butumbwira ngo najyagahe
bari banankubise ahubwo ukabona niwe wabaye umunyacyaha nuko na mbere byari bimeze nusambanywa niwe munyacyaha nyibaze hari abantu na n'uyu munsi bakibaza umukobwa ngo wagiraga yiki none se umuntu niba aje kugusura yaje kugira ngo umusambanye ngo yaje ngo ubwo ngo yabyiteguye ngo kuki se ngo yaje mu nzu yanjye ngo ntari musaza we ibaze ariko abantu bana we simbizi ngo kuki se ngo yaje ngo mu nzu yanjye ngo ntari musaza we ngo ubundi ngo yaraje kumara iki yaraje se ngo musambane mwari mwabivuganye se nibura mbere gusa nimba mwabivuganye ugaragaza ibimenyetso icyo kubivugana noneho wari umumineri byo si nk'ibyo se noneho kubivugana ari n'umumineri da wenda reka tuvuge umukuru avuze ati yansambanyije cyangwa se yankoreye ntabishaka hari uburyo ibyo bintu byaburanwa ariko umwana niba atari yagira imyaka 18 mureke gukingura imiryango y'amagereza kabisa sibyo kuko hano iyo bakubwiye ibyaha ukuntu bikorwa bizarangira abantu benshi bari mu magereza bizasaba ahubwo yuko banashyiraho n'ibihano bikakaye cyangwa se wenda mbere y'ibyo bihano bikakaye bagire n'ukuntu bigisha hanyuma nyuma yo kwigisha bagira ukuntu abantu bafite ibyaha byoroheje wenda bajya babashyiriraho imirimo nsimburagifungo naho ubundi birakabije ubona nyine abantu bose nta kindi batekereza ariko kibaza hari nk'umuntu ujya kubona ukabona ngo yasambanyije umwana w'imyaka 2 barahari ngo imyaka 2 ngo umugabo ngo yasambanye umusaza w'imyaka 61 yajya gasambanya umwana w'imyaka 7 ngo akamuha bombo ngo n'imineke waye nabandi ngo babaha ngo bababwira ngo nubivuga nzakwica utuntu nk'utwo ngutwo njye ni cyamatsiko umaze kubyara ku iyo myaka kuyishuri umuntu yetaga rivamo cyangwa se nkuko avuze ati ntabwo wirirwa unasubirayo yitaga wibwiriza waje kongera kwiga gute ntabwo nongeye kwiga ako kanya kandi umenye ko hari urumva hari n'ubuzima bw'imyororokere butigishijwe ndibuka ko tukiga primaire batangira kuvuga ubuzima bw'imyororokere abahungu twiganaga bakuru agaseka mwarimu nawe akigirira isoni akabara biretse tukavuga ibindi nta kintu umuntu aba abiziho bawisanga nyine ni hahandi nyine iyo ubuzima bw'imyororokere butigishijwe wisanga n'ubundi ubyaye n'undi wa kabiri ugakurikiza ahubwo kurusha n'ufite umugabo kubera ko ubona hari abantu bari hariya njyewe nabonaga abantu bari hariya urumva narezwe na nyogokuru nta bintu byinshi nari nzi sinari narigeze mbona umugore n'umugabo babana ngo menye ngo babana gute nuko gutwara inda ntago namenyaga ngo mbese ngo umuntu ngo atwara ngiye kugira ngo menye gutwara inda biba byagenze gute ni umuntu wandebye ngirira impuhwe ame igitabo cyitwa sexualité maternité soin de l'enfant nta nibuka uwo ari we ashobora kuba ari n'umuzungu yarandebye ngirira impuhwe ame icyo gitabo sexualité maternité soin de l'enfant nuko namenye ngo kuba waratwise ubundi byagenze bite yakiguhaye twite yacimaye deja ntwite rero nyuma nkajya mbona sinzi umuntu waje kukintwara hari sinzi nkajya mbona abantu batwise bakabyarira iwabo nkabona amara imyaka nk'8 atari yashaka ariko afite wa mwana w'umwe ndavuga ati bara nanjye mu ndange hari arimo umwe tu shudukagiyemo wa kabiri urumva ni urabona nka kwa kundi bababeshya ngo nubikora ngo urakira ibiheri byo mu maso n'urugero cyangwa se ngo mu nda ngo ubwo ujya mu mihango akakurya ngo uzajye ngo nushaka umugabo ngo bizakira urumva none ari ibintu abantu baba bari aho ngaho barakiriyetinze cyangwa by'amastereotype nyine bazi ko kubyara iyo ubyaye udafite umugabo nta wundi mwana wongera kubyara kumbi hari uburyo yakoresheje cyangwa se nyine niyongeye gukubagana kugira ngo atongera gutwita nanjye nkabaho ngaho numva nanjye ariko bizamera urumva ni ubuzima bw'imyororokere bwigishwe cyane ni nacyo kizaba umuti kurusha gukaza ibihano wenda kubasambanya abana nabyo birakenewe birumvikana ariko ubuzima bw'imyororokere bwigishijwe cyane sorry abana akagira imyaka 7 azi neza ko haramutse hagize umuntu umukinisha
byamera ukundi kuntu akagira imyaka 10 ko basigaye bajya mu mihango bafite 7 8 10. hari ababyeyi njya numva bavuga bati rwose umwana yongeye imyaka 8 arimo aramera amabere byanyobeye. Nabo ngabo urumva biba bisaba ko nyine bwa buzima bwigishwa, cyangwa se kubera ko ababyeyi bamwe banabura. Erega bundi reka nkwereke ubundi kintu kibazo tugira, buriya kwigisha ntabwo ari buri muntu wese wigisha. Habaho icyo bita methodologie pédagogique, ibintu nk'ibyo. Uburyo bwo kwigisha ubundi nubuye, kuko ushobora no kuvuga ngo ugiye kwigisha umuntu ibintu ugashiduka mubwiye ibyo atagomba kwiga. Minisiteri y'umuryango bafatanyije na Minisiteri y'uburezi bashaka kudushyiriraho nk'agatabo umubyeyi ashobora kwifashisha akabasha kuganiriza abana ubuzima bw'imyororokere. N'abanyamakuru bafite ibinyamakuru byumvwa cyane nka za RBA bagashyiraho iyo mirongo bagakora ubushakashatsi. Ariko nanone ubushakashatsi kibazo iyo ugiye kubukora wisanga urimo gukora ubushakashatsi bwashyizweho n'abakanadiya, ubushakashatsi bw'abafaransa, ubushakashatsi bw'abanyamerika, bongereza, kandi ntabwo turi muri sosiyete imeze nk'iyabo, ku buryo ushobora gutangira kubwira umwana iby'ibitsina afite imyaka 7 ugasanga uramwangije kurushaho. Birasaba yuko nyine abo bantu bose ari abashinzwe umuco, ari abashinzwe uburezi, ari abashinzwe ubuzima, nabo ngabo bashinzwe umuryango bashyira hamwe bagakora ikintu gishobora kuba kiri compatible ahangayitse. Ubu hari ikintu abana benshi twabyaye, abana twabyaye kuko ni nayo projet bungu ndimo kugira ngo nshyiramo imbaraga nyifatanye na Pharmacie Nature, ibintu nk'ibyo ngibyo. Abana twabitangiye kubyara muri za 90. Ubu twabahaye uburere nkaho twabahaye uburere natwe tutari dufite, ubwo ababyeyi bacu batubyaye muri za 70 na 80. Noneho abana turimo twabyaye muri za 90 ni nabo batangiye kubyara muri za 2000. Urimo urumva abo ngabo muri za 2010 cyangwa se 2010 na kangahe batangiye kubyaramo, abo bari kubyara ubu ngubu. Noneho umwana hano hari akana kajya gahagarara hari iriya modoka ihagaze kagahita kavuga ibishitani numva. Barambwiye ngo kararana na nyina mu kabari, nyina nawe ari muri 30, umuntu utaragira imyaka 30. Urumva bivuze ngo nta hantu turi umuryango nutitabwaho, nta hantu turi. Ibyo tubona uyu munsi tuzabona ibyikubye nk'inshuro 10 mu myaka 20 iri imbere. Kuko 2040 intera ubwoba nje, ntabwo nzaba wenda nkiriho sinzi imyaka nzaramba, ariko 2040 intera ubwoba. Ndayitekereza nkumva ndahahamutse niba nta gikozwe. Hari ikintu kigeze kuvugwa cyane ku mbuga nkoranyambaga, cyane kuri Twitter, umuyobozi umwe yavuze ati umuti abagabo bafata abakobwa ku ngufu bakora babakora. Oya se waba ukoze iki se? Icyo nshaka kuvuga ngo ese umuti wa kira kibazo ushakirwe kuri abana b'abakobwa cyangwa ushakirwe cyane ku bagabo babanze bigishwe nyine. Abagabo bumva bimeze nk'ari uburenganzira bwabo, kandi abagabo ibingibi nabivuze sinzi wenda indi mvugo nabivuzemo, ariko reka mbivuge gutya: abagabo nibo source. Ushaka kurwanya amazi ntago ujya kuyarwanyiriza ahatembajya, ahubwo uyarwanyiriza kuri source yayo nyine, aho ku itiyo yayo. Abagabo nibo bafite itiyo ivamo amazi ateza ibibazo. None se wagize ngo imyitwarire y'urubyiruko, imyambarire reka nkwereke, sibyo? Imyambarire dore ukuntu nyidefinise. Nukuvuga ngo hari uburyo twigishijwe yuko umuntu atagomba kugaragaza umubiri we, wenda ibyo ngibyo reka tubirekere umuco n'abanyamuco n'ibyo babivugaho, ne kubivugaho cyane. Ariko byatumye hari ukuntu abantu bameze nk'aba mu mwijima, bameze nk'abatamenya ibice by'umuntu wundi nibihe. Tugize bwa burere bwa buzima bw'imyororokere butigishwa cyane ngo abantu bamenye uko bateye, bamenye imiterere yabo hakiri kare. Tugize
bya dini riri aho ngaho rihora ribwira abantu nturebeho ntukoreho ntugire gute ntuvuge ntukore donc abantu bakabura amajyo bakasigara bari mu rungabangabo noneho hagakubitiraho nuko guhisha gutwikira gupfundikira nk'utazi ibitoki amaguru y'abakobwa agahishwa nk'ari ibitoki batazi igihe bazapfunduriraho gatoya umugabo yareba agahita ahinduka igishushushungwe kandi siko byakabaye bigenda nese mu bindi bihugu ko umukobwa uzareba abantu bo muri biriya bice bya nihe nabonye niba ari Amerika ituwe n'abirabura sinibuka uwo mujyi wari wo ariko ubona hari nk'utuvideo dukunda gucaracara bari kurwana gusa umuco wawo nawo uri critique ukuntu ariko ubona umukobwa yambaye akantu k'agakariso konyine n'undi yambaye akandi konyine umugabo nta kintu bimubwiye umugabo nta kintu bimubwiye ubwo nanze kuvuga abazungu kuko abantu benshi akunda kuvuga ngo abazungu ngo uruhu rwabo ngo ntago rukurura ngo kubera ko ngo n'ubundi ngo rurasa hose ntago ariko bimeze ahubwo mufite ibyo mwamenyerejwe noneho bya bindi mwamenyerejwe televiziyo n'imbuga nkoranyambaga n'iri koranabuhanga rirabihindura abantu bahindura imyambarire hari igihe utari uzi ko umugore agira ibisabo siko bimeze hari igihe utajya kumenya niba umugore agira amataye agera hariya bakaba bazi gusa ko umuntu wenda ashobora kuba agira ikibuno bakaba bazi wenda ko umuntu hari ukuntu ariko kuvuga ngo imiterere y'umugore ntabwo abantu benshi bari bayiziho cyane bayiboneraga kure gusa akamenya ngo arashinguye ni muremure afite mu nda hatoya cyakora mu nda zeru ho barahamenyaga ariko kujya kumenya yuko umuntu agira ikibuno kitaratse agira maguru y'imitari agira ntago abantu benshi babimenyaga aho abantu batangiriye kwambarira mini rero binakubitirana yuko nyine hari amadini hano yaje abwira abantu ko bagomba gupfuka mu mutwe bagafunga udutambaro tw'umweru ubwo ni bamwe ndanga kubavuga amazina mutaza kuntera amabuye noneho bakagira n'ijipo zigera ku birenge abatambaye ijipo zigera ku birenge bakambara amakanzu n'amaboko ageze hano bagashyiramo n'amakora ugasanga yafunitse hose yambaye n'amasogisi hari n'abageze aho bafunga gutya bagasigaza amajisho yonyine ukagira ngo ibyo bita bya burka babyita burka ni burka ntaza kuvuga ibintu by'abandi nabira ntaza kuvuga ariko ndumva ari burka noneho igihe kiragera abo bantu bamenyereye kubona umugore muri iyo shusho batangiye kubona umugore waje kwa rubangura wafashe agakanzu hari udukanzu ubu ngubu tugezweho tuba tumeze nka twa tuburasiyeri tw'ababebe neza wareberana kure ukabona ashobora kuba nta n'ikariso yambaye agashyiramo kandi k'agashumi bita sitiringi ubundi ahasigaye ibuno rikagenda ryigira ibyo bintu kugira ngo umugabo bimwereke atari byo yamenyereye bamwe birabagerageza ariko navuga ko nabo bigerageza nabo hari maturite baba batarageraho kubera iki se ariko ku ruhande rumwe nka nabumva ni wa muntu wabibujijwe ni wa muntu wabyimwe ni wa muntu wabihungishijwe noneho igihe kiragera siyo mpamvu ubona abakobwa benshi biga nko mu bigo bitabamo ikindi gitsina cyangwa se n'abahungu bagera muri kaminuza bagahinduka ukundi kuntu ntabwo yamenyereye ibyo bintu ageze ahantu noneho babimuhaye furu umukoko ukisanga ari mu cyumba hano n'umukobwa nawe afite icyumba hano nta kuntu batazakobabita kuko ni uburenganzira bwabo ariko bigishwe uburyo bashaka kubyinjiramo byigishwe amenye ngo ubwo ngiye gukora ibingibi byateza ingorane izi ntabigenje gutya ntirinze kuko kuvuga ngo wabihagarika byo ubona nyine abantu barimo gukina uw'injangwe n'imbeba ubuza akantu nashaka no kubundi kuzamukomozaho hari igihe abana b'abakobwa usanga akenshi abantu bahita babashakira mu kuba baratewe inda muri vakanse baratewe inda n'abagabo bakuru ariko ugasanga n'abana b'abahungu nabo bari mu kigero cyabo ntabwo ugasanga ni urubyiruko muri rusange rufite navuga ngo iyo monde iri moderne bayihuriyeho abana b'abahungu ugasanga birahari yuko n'abakobwa imyaka 15 bahitewe n'umuhungu imyaka 16 isi kwa kwigenga se harimo kwigenga icyo ni icyambere ubwigenge bwinshi butarimo ubumenyi kuko ubwigenge bwo ntabwo bwakabaye ikibazo ubwigenge ntabwo bwakabaye ikibazo cyane kuko niki si yashatse
n'ikisi yashatse igihe yashyiragaho kandi nanone ntabwo wabizitira kuko abacuruzi bakubaza icyo uje impamvu uje kubabuza gucuruza kuko bazamamaza amashene bamamaze amadekoderi bamamaza amatelefoni bamamaze ibyo byose bijyanye n'ikoranabuhanga bamamaze interineti igomba kugurwa sibyo kandi ntabwo wabwira umunyakabari ngo noneho ngo uzajye uha umuntu ngo icupa rimwe none se umunyakabari wowe ukubizi yaha umuntu icupa rimwe akamubwira ngo noneho ubwo umaze gusinda agenda ntabwo bibaho ahubwo ugashaka ko asinda cyane n'abacuruza interineti nuko n'abacuruza uzarebe hari n'ubwo bayikuzanira bakabanza bakayiguhera ubuntu yango banze ugende bien sûr kandi bakayibaha saa sita z'ijoro urumva bakayibaha saa sita z'ijoro ya saa sita z'ijoro umwana akaba aribwo ageze muri cya gihe noneho cya interineti none irimo kugenda iri fluide ko abantu bayikoreshaga bose mu by'akazi banasinziriye ntabwo irimo gutegwa aho ngaho rero niho atangirira kureba noneho ibyo ashaka byose yumva akeneye kandi akanda kimwe hakaza ibindi nka 600 ureba nakareba bukarinda bumukeraho njyewe mbwira si abana yanjye bangenda ataza kuvuga ngo uradutaranze mfite abana benshi ntumbwire ngo ninde ariko nibyo nyine nuko nguko bibabaye sibyo noneho uze kugaruka uvuge ngo none se ngo abana ngo ko barangirika nyine kubera yuko ushaka kuba ukuntu nyankurura amakuru hari ibyo abandi badahabwa bo muri ibyo bihugu bajya banatanga niba ari blague cyangwa se niba ari iby'abantu bihimbira simbizi bakavuga ngo umukire wa mbere ku isi ufite ikoranabuhanga ni Bill Gates ngira ngo rikamuvuge ko ni umuntu mukuru ukaze uzwi uvugwa kumuvuga si icyaha ko abana be bo batagira amatablet n'ibyo bya internet ko ntabyo bagira n'ibyo byiki bafatana bakabajyana mu bibuga dore none aho abantu bari barubatse mu bishanga havanyweho mushyiraho ibibuga abana bakine biga imikino itandukanye izo nsengero buri rusengero rutegekwa agakiriro urudashoboye gukora agakiriro birubaza murimo murigisha urubyiruko umwana w'imyaka 7 mumwigisha gusa kubwiriza ntiwamufata ngo mubwire tujya gukora umurimo runaka ahita kuvuga ngo umubyara kuvuga ngo reka umwana ngo ntabwo yajya muri none ko ajya muri korari agafata urugenda agakora ibirometero nka 2 agiye kwigira kubatizwa kuki atakora ibyo birometero 2 agiye kwiga uko baboneza urubyaro cyangwa se ibyo kuboneza urubyaro reka tube tubiretse n'imyaka 10-12 kuki atakora urwo rugendo agiye kwiga uko birinda gusama inda zitateganyijwe barababwa gusa ngo Yesu arahari azakurinda wowe komeza usenge cyane niwumva ikigeragezo kije ugisengere uzamubwa gusenga kiri muri 10 12 3 4 5 nagera 16 akubwa ati ariko ubu ngubu nanakuze rero maze kujya mu mihango inshuro zingahe ntari n'abamukuru koko haguhinduke reka tujye kwiringingo mugwiza katujye kwiringingo nabyundi turagira tugarukira n'ubundi turagenda no tureba ku bijyanye n'ubundi n'ubuzima ariko mu nzego zitandukanye nabonye garuka ku bijyanye n'uburyo papa hari igihe ujya ku mbuga nkoranyambaga ujya kuri Facebook yanjye ukagenda ureba cyane so ku mbuga nkoranyambaga nabonye ndabyabona barabitinzeho bavuga bati ese byukuri nta nubwo abantu bari kumvikana kucyo papa yavuze ese papa yaravuze ngo abaryamana bahuje igitsina uburenganzira bwabo bikore yaravuze se nta kibazo bakirwe mu muryango we ku ruhande rwawe wabyumvise gute yaba yaravuze ngo bakirwe mu muryango yaba yaravuze ngo bemererwe kwakira abana babarere sibyo yaba yaravuze ngo bemere gushyingiranwa urumva ibyo yaba yaravuze byose numva ari uburenganzira bwabo n'uburenganzira bwabo utajya kukontestaho igihe cyose udashaka kubogama kuko njyewe nk'umuntu wemera idini ya gakondo ntago nemerewe guhagorera ngo ncire umuntu urubanza hari igihe twari mu madini ashushanya papa imyambi imuri mu kibuno urabizi
bakamwerekana yirukanse umwambi bawumurashe undi bawumurashe ibyo ni ibiki uwo nguwo ubikora afite inyungu agamije ariko ngiye nk'umuntu ugamije inyungu yo kunga abantu sibyo navuga ngo umwuka wari uri muri umwuka wari uri mu bakurambere bacu bumvaga ko abanyarwanda bose ari bamwe numbabarire ungarukemo numve ko abantu bose ari bamwe yaba afite ibyo ngibyo byo guhuza ibitsina babisangiye yaba ari umurokore yaba ari umukristo yaba ari umuyisilamu yaba bose baze tujye hamwe ahubwo turivuge ngo aho kugira ngo dufate igihe cyo gutera papa amabuye ibi bintu tubyumve gute kandi bari abantu nabo ko ari abacu tubakire gute kuko hari n'abahita bavuga ngo ngiye ngo no mu bushobozi ngo nabica ngo nkabarambura urabica se wowe se nta cyaha urakora wenda niba tubyo kintu tukisi icyaha dukurikije uko bibiri bivuga nahoze ndimo kureba imirongo ko nari nzi kuri buze ndavuga ni wenda ari bumbaze n'imirongo abagalatiya bafite uko babivuze abakorinto bafite uko babivuze abaroma hari uko babibwiwe n'abaroma n'abalewi urumva igihe cy'abalewi ni mu isezerano rya kera hari uburyo ibyo bintu byavugwaga sibyo nibyo njya mvuga ngo bibiliya ifite ukuntu abantu bayitekereje ari abantu b'icyo gihe batekerezaga mu buryo bwabo busobanutse cyangwa se bunigiye imbere ukurikije n'igihe bari barimo ariko natwe muri ino minsi dukeneye gutekereza noneho ibijyanye n'igihe turimo none se papa avuga ngo abatinganyi bakwiye kwicwa mumbabare gukoresha iryo zina abivuga se yaba noneho abashyize he ni ukuvuga ngo yaba abahaye akato ntabwo papa yabaha akato niyo mpamvu avuga ati ni abana b'Imana nigeze no gupostinga sinzi niba nabyo warabibonye iyi si nibura Trump ikabura papa uriya Francis ntibaboneka abantu bashobora gutekereza nk'abo bagabo bombi bambabarire kogama agashyiramo na Trump kuko bamwe ntibamwemera ariko afite ukuri yahaye isi itari kuzigera imenya Trump se Trump nyine bamwe bamushinja ivanguraruhu sibyo ahandi bakavuga ko ngo hari abantu b'abanyamadini bamusengera sibyo nko kugivangura hari nk'ibintu yagiye avuga ati iyo ndebye imyumvire n'imitekerereze y'abanyafurika bamwe bajya bavuga ngo yarabivuze ntibabivuze bavuga ngo umuntu akwikuruzwa imyaka 100 ariko abavuga ibyo biravuga n'ukuri kuko umugani wa Alpha Blondy les ennemis de l'Afrique sont des Africains Afrika n'abanyafurika ubwabo nibo sanga basubiramo babicana bagambanira nabagira nyine buri impamvu yabivuze nawe arayizi azi neza ko iyi Afrika yangijwe n'ubukoroni sibyo ariko wenda abivuga ati hari indi approche abajya kuyikoroniza none bajyana itandukanye niyo umwami Leopold w'Ububirigi yakoresheje sibyo itandukanyije ni witwa ni Miller ninde ni harundi njya nibagirwa buri genda ni Miller wavuze ngo Afrika bayicura utirigongo ari rwo muco wayo arandika ngo nasanze nta musabirizi ubayo nasanze nta muntu uburara kugira ngo tubashobore tubaze tubacura utirigongo sibyo isiyo mpamvu usanga umuntu ananirwa kugaburira mugenzi we akabijyana inuza induba ni umucuriya wacitse rega biriya kandi badutegeye kunda kuko bazi ko ibiryo nibyo bikora akazi kose ibiryo nibyo byatumye abantu bubaka za piramide sibyo ibiryo nibyo byatumye bamara kurya bamara guhaga bakakonkera ibihugu bakabyigarurira bakagira gute iyo umuntu atari yarya nta kintu kizima ashobora gukora niyo mpamvu natwe bakora ku buryo nubwo bwose Afrika yera haba abanyenzara kandi ariho hantu hera n'ibiryo byinshi sibyo rero iyo avuga ati bongere bakoronize cyangwa se wenda unambajije uti Trump mukundira iki Trump njye mukundira ko hari ukuraduha ibinavuga gusharira abantu benshi batabasha kumva impamvu abivuze bakanabifata nk'ivanguraruhu ariko burya ubaye uri umuntu uzi ubwenge ushungura neza wakagombye kuba ahubwo ukaraga ugafungura ijisho rya gatatu ukareba ibyo akubwira ukuntu ari byo none se dukomeze reka ngo urugero dukomeza kuvuga ngo abakoroni ngo bangiza Afrika bayangiza se baraza bo baza hano bafite uburyo bakoze systeme yabo natwe tukayikurikira twamara kuyikurikira none se twebwe kuki uyu munsi utavuga tuti none yo systeme turayanze iyo systeme tuyanze batugira gute se
tuyanze batugira gute? Bafata intwaro ze bakaturasa? Ntabwo baturasa, ahubwo turagenda tukayibemerera, sibyo? Bagafata ngo ntago mvuga u Rwanda gusa abantu bataza kubyumva nabi, bagafata n'abayobozi bacu, sibyo, bakabakorompa. Ngo ntago mvuze ngo ni umuyobozi nde w'ikihe gihugu icyo ari cyo cyose, wumve donc Afrique, sibyo? Tufate wumve ko ari muri Afrika, bagafata abayobozi bacu bakabakorompa. Bamara uretse gato, reka ndangiza kukantu, bamara kubakorompa wa muyobozi bagahita banamushakira ikintu kimeze nka opposition, bahora batraininga bahereza ubushobozi bwose bushoboka. Akavuga ati ni ntabyemera, baranshyiriraho ibiza kundimbura, agasigara yemera kugira ngo asurvivinge, natwe abaturage ntitumushyigikire, tugahora turi muri uratwishe gutya, noneho bikarangira, sibyo? Nawe wavuze ati mbabarira, aho kugira ngo nishinga abana bantu n'ubundi batankunda, reka numvire ufite ubushobozi bwo kundimburaho. Urumva ko nitwe twiyica, nitwebwe ubwacu abanyafurika twiyica. Twagarutse kuri papa rero kubyo yavuze, uravuga uti yavuze yuko badakwiye kuhabwa akato, batakwiye kugira gute, ariko aravuga bati ni ingeso, ni minsi y'imperuka, cy'ubutinganyi n'iki. Ntabwo ari ingeso bavandi, ntabwo ari ingeso. Niba ari n'ingeso zifite ibindi bibyihisha inyuma, kuko hari uburyo bivugwa, ariko sinabihamya 100%, bivugwa ko biba amafaranga. Biravugwa, ntabwo nzi ngo bayashorera he, ntabwo nzi ngo bayanyuza he, ntabwo nzi ngo bayahande, ntabwo nzi ngo azanwa nandi. Niba ari n'ingeso, biramutse bibaye ingeso, haba harimo kuvuga ngo hari abantu babifitemo inyungu, kandi niyanda mbi abantu benshi bagira yarenze umutima nama, sibyo? Nkavuga nti banyihera amafaranga, kuko buriya mu bintu byinshi nkora ndi n'umufilmmaker by the way, buriya nabyo ndabikora, nubwo bwose ntabikora nyine ngo mbinoze ukuntu, sibyo? Banyihera amafaranga nge nikorere filime ishyigikira ubutinganyi, n'urugero banyihera amafaranga nge nikorere filime yumvikanisha uburyo uburaya bukwiriye kuba butezwa imbere, sibyo? Kuko bayampaye, bo bazi impamvu babishaka, bazi ko cya kintu nimara kugikora kikaza ari agashya kave hano mu Rwanda, kizagenda kikaba cyagera kure na za Sony n'ibyo byanoza byitangwa iki pictures, bimwe byitangwa iki, bimwe Paramount n'ibindi biraho ngaho, ujye ubona byiyandika iyo filime igiye gutangira, bazashyiramo agafaranga. Noneho nge nkakurikira aya mafaranga, ariko nkabangurishije abavandimwe banjye, nkaba ntanze na roho yanjye. Nuko ngukorega roho zigurishwa, ntuzanabibaze ngo bijyane ujye kubishakishiriza ahandi. Abantu babashaka gufata ibintu bakabishakira mu by'ukuri aho bitari, kandi aho biri naho bahareba. Noneho nge ngasigara mvuga ngo ubwo nibone ayanjye abandi nabo bazimenye, ariko ndahemutse ndakosheje, nkoshereje generation ya none, nkoshereje nizizazaho. Rero aho ngaho guhagarara ukavuga uti abatinganyi ni ingeso, iyo ngeso ishobora kukuzwa n'ubwo bunyungu babishakamo. Ariko ngarutse kuvuga ngo abatinganyi, sibyo? Cyangwa se nanone reka ne kuvuga abatinganyi, sibyo? Abahuza ibitsina bisa, sibyo? Bundi babita ngo ni LBTG, nk'ibyo ngibyo, lesbian, bisexual n'ibindi transgender, nuko ntabwo ari ibintu ubundi byakabaye biba bishya. Niba twemeranya n'abahanga mu bijyanye n'ubuvuzi bavuga ko hari ababivukana, sibyo? Ngewe ubwanjye nagiye menya abantu bitwa bacyabakobwa b'abahungu, gasanga rigendera nk'abakobwa, hari n'utwo njya ndeba nkabona ndatwikundiye rwose. Baratubonye, urumva? Hari n'abandi usanga ari umukobwa ariko afite ibigango, hagarara ukabona arashima no ku bwanwa budahari, cyangwa rimwe na rimwe bukanaza. Rero ntabwo ari uko ibyo bidahari muri gene, muri ADN z'abantu, muri
donc mu muco cyangwa se mu mikorerwe yabo, reka tuvuge mu miremerwe yabo, imisemburo ikaba yaba myinshi yo ku ruhande opoze. Ukaba uri umukobwa ukagira imisemburo myinshi ya kigabo, ukaba uri umuhungu ukagira imisemburo myinshi ya kigore. Suko ibyo bidahari, ariko noneho ikosa riraza kuza ku muntu uza kubifavoriza akabijyana mu yindi nzira, ari uwo muzahura bitewe n'uburere yagize. Ubone afite karaktere za gikobwa, ariko numwita umukobwa muserere, urumva afite ukuntu yamaze kubisetinga mu mutwe, aravuga ati nge ndi umugabo, s'il vous plaît, nge ndi umugabo. Ugasanga yaranashatse afite n'umugore n'abana. Kandi ibyo ngibyo hano mu Rwanda byarahabaga abagabo n'abasore bameze nk'abakobwa bacyabakobwa, ariko bwa burere duha abana, sibyo? Bwa burere reka nkwereke, umuntu ntago ari zino nyama n'amaraso, sibyo? Umuntu ni kimwihishemo imbere, yarohoye irimo iregeshwa gute, kwa kubwirwa uko agomba kwitwara, sibyo? Ariko hano abantu baba feminist mutaza kunyumva nabi, turashaka ko abana bacu b'abakobwa bajya mu masahani. No, ntago mvuze ko wenda atabikora mushiki we yarwaye, sibyo? Ntago mvuze ko uri umugabo utajya koza amasahane umugore wawe yarwaye, ariko hari uburyo ibyacu burya bitwarwa. Ibyacu ntago bitwarwa mu buryo bwa mpatsi ibihugu. No, ntabwo ari uko nguko. None se umugabo dushaka ko azurira, ejo nabonye umuntu ashyira ku mbuga nyine avuga ngo abaharanira ngo uburenganzira bw'abagore ngo bashatse ngo imyanya y'akazi ngo babona imyanya 50 ngo yo gupakurura ngo isima ngo iri buve niba ngo ku ruganda rw'isima hehe, ngo abagore bari hehe muze mukora ako kazi. Dushaka kudahita tubona abagore biteguye gupakurura isima, sibyo? Aha niho njyewe nza nka gakondo nk'umunyarwanda, umuntu ufitemo muri njyewe amaraso y'abakurambere banje, sibyo? Nkavuga ngo hari ibyo umuhungu ashoboye, hari n'ibyo umukobwa ashoboye. Tubigenze gute kugira ngo nibibana ngombwa yuko umugore ashaka kujya muri attribution z'abagabo, cyangwa se umugabo akaza muri attribution z'abagore, bibari cyagihe tutabonye ubundi buryo, sibyo? Bibari cyagiye uburyo butabonetse, kuko ntabwo nge nk'umugore udafite umugabo nzategereza ko haboneka undi mugabo uza kunkamira inka, sibyo? Cyangwa nzategereza ko hari undi mugabo uza kunsakarira inzu kandi nshobora kwishyura amafaranga bakayinsakarira, cyangwa se ubundi amafaranga urebye n'ibyo yica ibintu byose. Noneho wa muhungu wa mukobwa nako wavutse akisanga afite karaktere za kigabo, sibyo? Hari uburyo aganirizwa, hari uburyo akubitwa icyuhagiro, sibyo? Hari uburyo yigishwa, akaba umugore nyamugore, akareka kwiyumvamo umugabo. Njya mbabona bari kuvuga ngo ngewe ngo ndi umugabo, ngo ngewe ngo ndi Messi, kandi ubwo ibere riragera aha, sibyo? Ahantu hose ni umugore, ariko kubera ko yabyiyumvisemo akavuga ngo ngewe ngo ubundi ngo ngewe ngo ndi umugabo ngo wavukiye ngo mu mubiri w'umugore. Mwaretse gushyiramo izo confusion nyinshi. Ubundi ubuzima turabukomeza kubera iki? Mwabyoroheje ko ibintu ubundi nta nubwo bikomeye, ntabwo bikaze, ntago ari big deal, ntago ari big deal. N'akantu gato yaguze ushaka kumvisha umuntu, kumusobanurira akimenya akisobanukirwa. None ari ukubwira ngo yarisobanukiwe afite ubwanwa bwinshi, ariko yamaze gutereka n'umusatsi, arimo arisiga inzara, aragira gutya kubera iki? Kubera ibyo yigishijwe cyangwa se yabwiwe. Uko kuntu yabwiwe, uko kuntu yamaze gufungurwa amaso, niko nabyita, no kwerekwa ko burya ashobora gutanga inyuma akaba umugore kandi imbere afite n'igitsina gabo, niho ibibazo bivukira. Ni ukuvuga ngo njyewe ubundi mu myemerere yanjye nemera ko igihe Imana yaturemaga ikadutereka mu gace runaka, tukisanga turi mu muco runaka, yaduhaye n'ibizawudukirizamo, sibyo? Yaduhaye n'ibizahadutungira. Ntabwo Imana yari yateganyije yuko nzajya ndya ibiryo byo mu bikopo bivuye i Burayi. Ntabwo Imana yari yateganyije ko nzajya ndya pate jaune yahinzwe muri Amerika. Izo zose ni ingaruka za kwa kuntu nyine
usanga hari uburyo bashaka gukora systeme ngo nari mondialisation ni sinzi ukuntu babyita nk'ibyo ngibyo usanga barashaka gufata ibintu donc umuco bakawuvangira bakaduruvaya bagashyiramo bakadwanga nka kumwe usanga isoko iri ahantu abantu bashoboraga kuvoma mugashyiramo igiti ukavuruguta bigasigara ari ibiroho oya tugira ukuntu aba bantu bacu tubegera tukabaganiriza tukamubwira uti noneho wowe nubwo bimeze gutya na gutya ariko birashoboka igihe cyose rero tumaze kuvuga ngo ntibishoboka ubwo nyine tuzaba twamaze guciteka ubundi niko bimeze ngo niduciteka tukavuga ngo abantu bavutse bafite karaktere z'abagabo kandi ari abagore sibyo bagomba guhabwa uburenganzira bakajya barongora abandi bagore bagenzi babo tuzaba tubyisha ariko nanone simvuze ngo tujye kubatera amabuye cyangwa no kubatwikira mu mapine nkuko nyambibona mu bindi bihugu ibyo ngibyo ntago ari iby'i Rwanda i Rwanda dushyiraho icyuhagiro tugacana umuriro tukagira imiti tukagira za kamaramahano ukamwuhagira ukamuganiriza ukagenda ucubyacubya gake kandi akaba umugore nese urashaka kuvuga ko abalesbienne batahabaga barahabaga yajya gushaka bakamuhana cyo bita guhana bakamuhana bakamushyira hariya bakamwigisha bakamuganiriza bakamwoherereza nyirasenge akamubwira ati mva rero ubu ngubu ugiye kuba umukobwa akarira ntabwo twari duhari kandi noneho biramutse byarabayeho Imana yaba yarakoze jenoside batajya gupfobya jenoside Imana yaba yarakoze ibyaha yaba yarahemutse yaba yarisha abantu bayo ibahoye ibyo barimo yakagombye kuba yaruganije aho bw'ingando urumva ikabashyira ahantu mu ngando bakigishwa noneho tukabanza tukareba ko babijyanga mbere yo kuvangura barimbura kubera icyo ngicyo ntabwo twari duhari bikora ntabwo twari duhari epi niba byaranabaye wowe ukaba wemera ko byabaye ubwo nyine cyari icyo gihe ntabwo cyari igihe cya none ariko muravuga ngo Imana ntabwo igihinduka niba Imana itagihinduka se ko mva yakunze abari mu isi cyane ikawohereza umwana w'ikinege urumva noneho abo bantu yoherereje umwana wayo izahindukira simbizi byiza nuko ntajya cyane mu myemere kuko bajya banshinga ngo umuhakanyi ntabwo ndi umuhakanyi njye nemera Imana ishobora byose yaremye ijuru n'isi rurema rubasha rugira iyakare ayo mazina yandi Yehova Allah God ntabwo nyatindaho cyane ayo ngayo ari mu muco wabo ngabo nanjye mu muco wanjye tuyita uhoraho nyagasani ishobora byose yaremye ijuru n'isi ariko ibahe muri nge urumva noneho uwo nguwo njyewe ibamo ntabwo iri muri nge nyine ahubwo iri muri twese ahubwo abantu batangira kwicana kuko utamenya ko iri muri wowe ngo ube no muri mugenzi wawe burya iyo umwishe niwo uba wigisha amuvuga ubutumwa tujya tuganira ni Apotre Mutabazi Imana mwayigize nk'ahariya nyine nk'aho mwayifungiye hamwe mwenyine kabyare Mutabazi tujye kuzabona abavuga butumwa bavuga mu nyungu z'Imana mu nyungu z'umuryango nyarwanda batavuga mu nyungu z'umuryango w'ibindi bihugu ngo dutangiye tuvuge inyungu z'umuryango w'Abamorumo inyungu z'umuryango w'Abisirayeli inyungu z'umuryango w'Abaroma inyungu z'umuryango w'Abakorino inyungu z'umuryango gashyireho inyungu z'umuryango barahari benshi Abafilipi Abaroma Abagalatiya Abalewi Abaheburayo n'Abayahudi n'ibiki donc tubone abantu bavuga mu nyungu z'umuryango nyarwanda kandi bavugira iyo Mana niba koko iyo Mana ari Imana ishobora byose niba ari Imana yisanzure niyo mpamvu abantu benshi bakunda kubura ukuntu babyita bagatinya kuvuga God bagatinya kuvuga Allah bakivugira gusa ngo l'univers kuko ni Imana yisanzure nyine sibyo kandi ari nabyo wenda abantu benshi bavanga Imana y'u Rwanda ugasanga kibaye nanone ikindi kibazo abantu batangira kuhanganiraho ariko Apotre nigeze no kumusabira rwose Imana ikomeze mwagure ikomeze muhe kuvugira umuryango nyarwanda kuvuga mu nyungu z'umuryango nyarwanda kuvuga muri Bibiliya ariko akavuga mu nyungu z'umuryango wa Kinyafrika kuko ni ibintu bibabaje donc ujya kumva ari indirimbo nkunda cyane igivuga ngo hoze ijwi ryawe ishima dukwiriye kwishima yuko umwana w'umunyarwanda
iyo mvuze nk'umwana w'umunyarwanda uriya n'umupapa ukuze umbyaye sibyo iyo umuntu ufite amaraso y'abanyarwanda ageze kuri ruriya rwego sibyo birashoboka ko yafata wa mwuka wari uri muri ba basenyeri bamubanjirije baharaniye umuco nyarwanda bagiye bandika ibitabo byadufashije kuba uyu munsi hari agasigisigi ku kagozi ka bugingo katacitse kuko hari nk'imihango ya kinyarwanda tutari kuzapfa tumenye iyo bigira umwami atayandika donc hari ubuvanganzo bakoresheje hari uburyo batumye umuco nyarwanda utarimbuka burundu uriya rero ashobora kuza akabikomerezaho akamenya ngo ese twakagombye kurera umuryango nyarwanda gute noneho rero kubera ko ari ku rwego rw'isi twakagombye kurera umuryango w'abatuye isi gute uyu muryango wangiritse twakagombye kuwushyiramo noneho twakagombye kuwufata gute kandi uwo muntu ugeze kuri rwa rwego agize nyine uwo mwuka w'abakurambere nk'uko nabivugaga hanyuma akaba ari wa muntu ubasha kumva impande zose kandi ntabwo yagera kuri rwa rwego bitameze gutyo ubasha kumva impande zose même si ari umukatolike akaba abasha kumva abadive akabasha kumva abarokore akabasha kumva abahamya sinzi nabo babejyamo abayisilamu akabumva akumva na gakondo nyarwanda nayo akayumva akavuga ati ariko ubundi muri gakondo harimo iki dukeneye twakoresha nigeze kumva umukuru w'igihugu abivuga aravuga ati mu muco nyarwanda harimo byose dukeneye ngo dukemure ibibazo dufite ibyo ngibyo ntabwo abantu benshi babizi iyo uvuze gakondo gusa abantu bahita bavuga ngo ariko gakondo muzi icyo bisobanura basi abantu bose bahita bakangarana ariko tuzayoza niwumva gukonda wumva icyo bisobanuye kurusha undi wakubwiye ngo karande ni muyirandura urarandura karande wowe urahagaruka uvuga ngo abazimu bashye uzi ibyo ubuvuze nawe ubwawe buryo uba witwitse kuko amaraso ari muri wowe nayo wabakomoyeho nawe ubwawe buryo ubuhiye kuki dutwika abazimu ejo natwe tuzapfa natwe bazadutwike se no abantu babanza bamenye kwanza turi bande dufite misiyo yihano kuri noso kandi tugomba kuyisohoza gute kuko deja nta nubwo dupfa ngo tugende sibyo uyu mubiri urasaza roho igasigaraho igihe kikagera ikajya mu wundi muntu akavuga ibirenze ibyo wavugaga niko bigenda niyo mpamvu nyine twishimira tukavuga ngo buriya ushobora gusanga musenyeri Kambanda sibyo hari umwuka runaka umurimo kandi ibyo barabyemera nuko wenda muri katolika bafite iyindi mvugo babivugamo cyangwa se bakaba batemera cyane incarnation sibyo ariko nubwo batemera incarnation bakaba bemera yuko igicu cy'ababanje hari iki gicu cy'ababanje gishobora gufasha abari ubu ngubu n'ubwo buryo mu bwiza rangira ngo twagushimira mwanya waduhaye ibitekerezo bitandukanye badusangije nongera kubwira abantu bakurikiye ngo ibyo wumvise cyangwa se ibyo twaganiriyeho nawe waduha igitekerezo watucalenjinga akagari nkunda badatanga ibitekerezo byandiyo bwana gusa nkunda abantu bavuga ngo ibi ngibi ariko hano mwatubeshye kugira ngo n'abantu bungurane ibitekerezo ntabwo twavuga ngo turi perfect batungurana ibitekerezo umuntu avuga uko abyumva kandi nabyo tukabyubahanira uhita utukamubwiza kubera ko yavuze biriya atari kubyumva ushobora gusanga ibyo byo nabimenyere ntukagira ikibazo hari abantu kera twiga imibare twatangiye kwiga imibare tuzi ko rimwe gukuramo kabiri bidashoboka turazamuka tugusanga rimwe uretse rimwe gukuramo kabiri ushatse wafata rimwe ugakuramo miliyoni bigakunda ahubwo na zeru ivamo indi mibare reka tubashimire cyane nta mpamvu yo gutinda cyane kuko burya baranarambirwa dushimire cyane umuntu witwa John kuva muri Australia ubutumwa bwawe bwatugezeho hanyuma dushimire n'abandi benshi ba Perus muri Canada abitwa ba Nicole abitwa ba Mahombi abitwa ba Cadette n'abandi benshi cyane turabashimira cyane turabashimira ko mukomeza kutuba hafi Hermine muri France Gustave nawe muri France n'abandi benshi tuzabasha kurondora nyine batuba hafi inkunga y'ibitekerezo inkunga y'ibifatika byose bakayidutera kugira ngo Ingara Creative Arts ikomeze kuraninga kugeza ubu ngubu
ndi mu mahugurwa y'ibintu bijyanye na cultural management, ibintu byo kumanaginga nyine imishinga ifatiye ku muco. Mukomeze munansabire nyine abasenga kuko birakomeye cyane, ubona ni nayo mpamvu imbuga nkoranyambaga zisigaye noneho ushobora kwira nka postinze kubera ibintu njyamo nkabitekereza ngasanga ni byinshi nimbivanga no kujya postinga kuri Facebook biri bwange, ariko bizakunda kuko ndashaka gufata ikintu kimwe na specializa muri ibi bintu byose nkora kuko ni byinshi dutanga imiti y'abacimyeyo nabo ntabwo twabavuze. Ejo bundi nabonye abana bya bindi bya ikibazo cya kamera. Ejo bundi nabonye bavuga ku bintu bijyanye no gusiramura abakobwa, ngo ni ugusiramura abakobwa. Barambwira ngo navuga ngo nabyita iriya jambo ry'ikinyarwanda. Umva biriya nta nyito bigira mu kinyarwanda ko ntibyanahigeze. Hari abari barimo kuvuga ngo Afurika yarabikoraga. Biriya bintu bikomoka mu bihugu by'Abarabu hejuru muri Moyen-Orient, nko bituruka babakona abakobwa babavanamo ibice bimwe kugira ngo batazajya ngo bashaka abagabo. Biza muri za Nubia na za Misiri ya kera batangira kubikora, ubu ngubu bijya bigera ngo no muri za Kenya, sinzi n'ibice bimwe bya Uganda babikoragamo, baranduramo ibice bimwe by'abakobwa, babyita mutilation génitale. Zira mutilation génitale ntazigeze mu Rwanda kuko ahubwo twebwe ibyo dukora n'ukongera, twe ntidukuraho, ubwo bushake turabwongera. Noneho rero uramutse ugereranyije abigereranya n'ikitwaga gushahurwa, ariko nabwo ntabwo hashahurwaga umuntu muzima, hashahurwaga abagome, sibyo? None se urapfa umwana w'umukobwa kujya kumukuraho ibitsina bye ngo atazabishaka? Ibyo ni ibiki? Rero twebwe dutangurira muti kandi turimo turarwana kugira ngo, kuko guca imyeyo nabyo bari barabishyize mu rwego rumwe na mutilation génitale. Mana yanjye, umuntu muriya waduhemukiye kuriya ninde koko? Hari abantu baba bavuga ko bavugira abandi bitewe n'amashuri menshi ngo bize bakabona ibituma bagereye mu nzego zo hejuru. Bambabarire kuba warize ntabwo mbipfobya, ariko garuka no mu Rwanda banze wiga ibintu by'u Rwanda ubundi ni ibiki, kugira ngo utagenda ukagera ku rwego rwo kujya kuvuga muri UN, sibyo? Kuko Imana yaguhaye umugisha ukabasha kwiga, ariko wagerayo ugatangira gupfobya umuco wawe uwitiranya no gushahura abakobwa, ibintu bitigeze bibaho mu Rwanda, ntabwo bibaho. Twebwe rero ibyo ngibyo turabikora byo guca imyeyo, tugatanga umuti abagore n'abagabo bafite ikibazo cyo gutera akabariro, abatagira amavangingo nabo tukabafasha, tukagira ubujyanama, tugafasha abafite ibibazo by'uruhu bitandukanye. Hanyuma ariko tugakorana, ndimo ndazamura icyitwa Pharmacie Nature, aho uvurwa n'umwimerere wawe, umwimerere wawe. Hahandi hari n'ibyo tuvura tutaguhaye umuti uyu nguyu w'ibyatsi, no ukakora amageste gusa ugakira. Birahari wabyemera, kuko njye mbihuza n'isomo ntibuka neza aho riba muri Bibiliya, aho Yesu yagiye gukiza umuntu akamubwira ngo kwizera kwawe kuragukijije. Byose biterwa n'ibyo wizera, byose biterwa n'ibyo watekereje, n'ibyo wiyemeje, n'ibyo wisetinzemo, ugakira neza nta mutunyweye, bitewe n'ibyo wemera. Kwizera kwawe kukagukiza neza burundu. Aho ngaho rero niho turi kumwe muri Pharmacie Nature. Nakoze n'akacano ariko ko kazaba kari mu Gifaransa, ko hari ibyo mutarumva nzatanga mu Gifaransa, mwe nkaba mbihoreye gutangira kubivuga gahita bataje gusenga ibigirwamana by'abahindu. Ntago ariko bimeze, ahubwo umuco wacu waraducitse, tugenda tukurikira ubunigaho bita Kerala mu majyepfo y'Ubuhinde. Mo ndagerageza gufata ibyo bintu bakoresha imbaraga zisanzure, nzihuze n'imbaraga zisanzure zirimo hano, ndebe icyo abakurambere bacu byo bakoraga. Urubizi ko byinshi nabyigishwe na nyogokuru, ibindi nabyo mbikora abandi bavuzi gakondo b'Abanyarwanda, ibindi mbikura aho ngaho nize amahugurwa y'amezi angahe 2 ngira ngo. Hanyuma nimara kubikusanya byose nshakemo ikintu gishobora gufasha umuntu kandi agakira. Rega izi ndwara zitumaze n'ikizi, indwara zitumaze n'iki? Naho ubuzima bwakuwe, sibyo? Kubera ibyo turya, kubera ibyo tunywa,
kubera ibyo twigishijwe ibyo twijejwe bitariho cyangwa se wenda binariho ariko biriho mu bundi buryo noneho bikagenda byose bikadukoraniramo bigatangira gutuma ujya kurwara indwara y'inyuma ku mubiri ari roho yabanje kurwara roho nibanza kurwara ubwenge bukananirwa stress umunaniro ukabije izo nzoka ziba zigira ama virusi agenda azunguruka ahantu hose kandi ushobora umuti wa kinyarwanda ejo ndimo kuganira n'umusaza umwe ari hiryanjye gutya nawe n'umuvuzi wa kinyarwanda ambwira ati wese uko ubyibuka twasabikaga iminsi 3 ni ugusabika ugaba umwana umuti mu gitondo nta kindi ararya ukamucunga ntagire ikindi ashyira mu nda kugeza agasusuruko kagize ubundi ukabona kumuha icyo kurya umuti utangwa 1 2 3 umuntu agakira akagira ahubwo twasigara dushaka investissement mu bundi buryo ariko tutemvestishije tudashoye imari mu kwangiza amagara y'abantu ngo tugaruke kubavura kandi ariko twabangije ahubwo tukabashora mu buzima bwabo tukabaha ubuzima bwiza noneho bwa buzima bwiza bukabaha gukorera igihugu noneho mu bundi buryo abari batunzwe nuko abantu bamererwa nabi bagahora batonze imirongo ku maguriro y'imiti bakajya gutanga umusaruro handi byakunda kandi byose byaterwa nuko twabitegeka ko twe ntitubisaba ntabwo tubisengera twe turabitegeka nkuko numva nagushimira cyane bikisa twagiranye barakoze cyane abantu badukurikiye dore twasezeye turangije turongera ariko turi kumwe kuri Ingara Creative Arts ni Mugwiza Jerry uje kuri YouTube yanjye ukandeho subscribe hanyuma ujye ugaruka no kureba ibiganiro kugira ngo ibyo nshyiraho nawe ujye ubibona mwakoze turabashimiye